sindi buvuga umuntu n'izina ariko hagize uwitora burya byaba ari byiza. Ninde muntu navuga muri urubyiruko rwacu areba ari hari inyuma ari n'abagabo wenda abatarabatizwa bo bisa naho bigoye ariko nabo bagombye kubyigishwa bakiri batoya. Ninde muntu mu rubyiruko utarasobanukirwa icyacu? Nabajije ninde muntu, reka tuvuge no mu moko, ninde muntu wumva ko atarasobanukirwa icyacu? Dime time moja ya sehemu ya 10. Ninde muntu utaragisobanukirwa? Tegereje igisubizo. Nakuvuga ngo twese tuzi icyacu, siko bimeze mazima. Yes, ashimwe. None akandi kabazo, kuki tunanirwa gutanga icyacu? Kuki bitunanira? Ntabwo nashatse ko tuganira. Kuki abantu bananirwa? Nimushyire urutoki hejuru. Umunyeshuri mwiza mutebutse. Njyewe ntekereza ko ni intege nkeya z'umubiri, mbese nta muntu utagira intege nkeya. Umubiri se z'umutima. Ntekereza kuko ari zo, kuko amafaranga araboneka, nicyo kimwe nuko ukora icyaha usenga ukagikora kandi waraye mu masengesho, no gutanga icyacumi nacyo mboso sinzi ko ni intege nkeya. Ni intege nkeya ariko abantu barasobanukirwa. Uwone mutebutse harundi ufite kindi gisubizo cyaba gituma abantu tunanirwa gutanga? Hari kindi gisubizo mwama mufite? Okay. Okay, nacyo cyaba ari igisubizo. Nuko utagiha valeur bikaza ari ibya nyuma, tukabanza ibyacu, amafaranga twohereza muri Afrika, amafaranga yo guhaha, amafaranga ya gas, amafaranga ya insurance, amafaranga yo mazu mortgage, amafaranga yo y'imyenda, amafaranga yo masalon, amafaranga yo kugira gute, tukazana ibintu tukabirunda hariya. Noneho kari biriya biroroshye by'Imana se nabyo Imana itishyuza ngo ifate ku ijosi. Yego mwarimu. Nje kibazo cyaje ni ukubera iki bantu bagitanga? Ni ikibazo cyiza. Kubera iki dutanga icyacu? Yego. Kubera iki? Kandi icyo nicyo kibazo ari wabajije. Nicyakiri cyambere. Navuze ko yabajije ni mutarasobanukirwa. Nabajije kudasobanukirwa. Yes, nicyo kibazo. Kubera iki ongeye kuba icyo kibazo utakibajije? Cyaje nyuma Oya nacyo ni ikibazo cyiza. Kandi niwawundira gahadoza. Nacyo ni ikibazo cyiza. Iminota kiragenda. Icyo kibazo ndagisubiza mu buryo bubiri kuko atari byo nateguye, ariko reka ngusubize mu buryo bubiri wenda na bitatu. Icya mbere, dutanga icyacumi kugira ngo tubone imigisha turuka ku Mana. Icya kabiri, dutanga icyacumi kugira ngo ubutumwa bwiza bwigishwe. Icya gatatu, dutanga ubutumwa bwiza, dutanga icyacumi kugira ngo ubukungu bwacu buzamuke. Iyo umuntu ashaka ko ekonomi yiwe izamuka aratanga. Ni principe yo gutanga. Principe yo gutanga yose, iyo umuntu atanze ekonomi irazamuka, haba none cyangwa ejo cyangwa mu gihe kizaza. Kuko hari n'abapagani wewe wavuze ngo ni indege nke, birashoboka nyine ni indege nke, ariko hari n'abapagani basobanukiwe batanga icyacu bataba mu nsengero, ariko yaza gufata ibintu akabikuba kenshi ibintu bikazamuka. Tutanga n'icyacumi kugira ngo tugire uburinzi. Nta mwanya mfite kugira ngo nsobanure, wenda ubutaha tuzabivuga.
ariko icyatumye mvuga ngo reka tuganirire ijambo ndavuga ingaruka zigaragara. Yego pastor. Nje mu ijambo. Iki kibazo sinzi nimba nakongera. Niwe nari kunsubiza. Okay. Nimba nakongera. Ya nta kibazo. Ko yarabaje ngo se kubera iki dutanga icyacu. Yeah. Nono muri ivyo bisubizo byose umubajije ikindi twokongera impamvu dutanga icyacumi n'itegeko twahawe n'Imana. Voilà. Aho kandi iryo tegeko niryo kugira ngo tugaragaze urukundo dukunda Imana n'Imana ibicishemo kugira ngo duheze umugisha. Ni nko gushima Imana binyuze mu byo yaduhaye. Byongera kuri ibyo byose Okay. Yego Patrick. Zasanze twavuze ngo ni inzira yo gushima Imana ko kandi haba amaturo y'amashimwe bitandukanye. Ya ariya na maturo specifique ku kintu wakorewe. Iyo usoma ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya 8 uhereye ku murongo wa 4. Bibiri iravuga ngo Yesu yakijije ababembe 10. Noneho babembe 10 ngo baragenda barakira Yesu amaze kubakiza ibibembe. Ariko arababwira ngo mugende muyereke umutambyi. Umwe gusa ni wagiye kwiyereka umutambyi. Ngo agaruka yakize burundu. Noneho ngo agaruka gushima Yesu. Aravuga ati se ko mwakize muri 10? Irindi 9 riri hehe ko ari we wagarutse. Atigenda rero ibibembe byawe birashize burundu. Ningaho yakavuze ati bari yabo nukubona bishobora kuzagaruka. Kubera iki? Kubera ko babuze ishimwe. Nukuvuga ngo iyo utanga ituro ry'ishimwe ni ituro special ku kintu runaka ushimiye Imana. Ariko icyacumi ni amaturo ahoraho, ni amaturo y'iminsi yose. Imana iduha imbaraga, Imana iduha ubwenge, Imana iduha ibitotsi, Imana iduha kunguka, Imana iduha abana, Imana iduha ubuzima. Noneho yamara kuduha ibyo byose rero biriya dukoresha, noneho ni icyacumi ni ukuvuga ngo Mana warakoze, Mana warakoze, Mana warakoze. Ni ukuvuga ngo ni bya bindi bihoraho. Ariko Clever nabo wa mbere mu ishuri uzashima Imana uvuge ngo Clever yabaye uwa mbere yafashe amanota 99 cyangwa 100%. Iryo ni ituro special. Sinzi niba bisobanura. John Reka ntunganire naje aho pastor yaravuze kujanye ko rero siko numva niko bimeze ni itegeko. Kandi iyo abantu bari mu bwami muza mugendera ku mategeko y'ubwo bwami. No kuvuga ngo iyo hatubahirijwe iryo tegeko ubusa n'uhaye urwanya ubwo bwami. Rero igice cy'icumi ni itegeko ku muntu w'umukristo kandi si itegeko rishirwaho n'abapasiteri, si n'itegeko rishirwaho n'itorero, ni itegeko ry'Imana ubwayo. No kuvuga ngo rero nimba twaremeye twavuga ngo turaba kristo, iryo ni itegeko rigomba kuba pratique automatique mu gihe bayikorera mu rugo bwabo. Yego na ico no kuvugaho nagize ngo niryo somo wateguye mu kivuta arateguye uzo twezizo ya isomo nateguye ryo riravuga ingaruka z'abantu badatanga icyacu. igituma navuze gutyo kubaza ni ku nyungu z'abantu. Yego So kugira ngo wenda nabaje ngo oya ndabizi nuko turimo tuganira izi ni inyungu zacu. kubaza kugira ngo Yeah. impamvu niki dufite hano mu muhana dutuye dufite ubuyobozi hari abantu bidashobora kwifataho baba ngwana mu muhana n'iteka habaye ikintu tuzadutanga amafaranga n'abana ngo muradi birashoboka hari umuntu ushobora kwifata muri bene izo nzira ati niyo bageze mu ikanisa ari kanisa hari hano kuzabatanga aya mafaranga wenda hari abashobora kubifata muri bene izo nzira ati wenda ryo tegeko ry'aba pasiteri bazabashiraho wenda si ibintu muri Bibiliya hari abantu bashobora kubifataho kubera ko ari amafaranga bayatanga kubera ko yasa nkaho ari amafaranga makwaka bazaba yaka gutari amafaranga. Iyo mpamvu nabajije se kubera iki abantu batanga icyacu kugira ngo n'abandi bashobore kumva naje numvireho cyane nyine. Okay, urakoze cyane mwene data. Reka rero dusome ijambo ry'Imana ibindi bisigaye ndabivuga nihuta kandi nabiciye mu bice byoroshye cyane kandi murabifata. Ntawobaza kandi Wabaza rwose. ya kubera ko ari byo bateguye nidushaka Reka muhaze mumve ndongera mbaha akanya ko kubaza. Okay. Byaba ari byiza. Agira udusomera wihuse. Musomyi wacu ndahari ariko nabandi nabasomyi. Abalewi igice cya 27 n'umurongo wa 30. Muzeye ni ugira ubanguka cyane gusoma kandi arabizi. 27 n'umurongo wa 30.
cyangwa ivensi ya 30. Abalewi ni igitabo baravuga ngo aha ntimuze mu oya Oya. Mu bimeze mu butaka yego byose naho aha mu bimeze mu butaka byose naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti z'ibiti aha kimwe mu icumi ni icy'uwiteka Ni cyera. cy'uwiteka umuntu nashaka cungurira icyo muri kimwe mu icumi akwiriye gutanga ikigerekaho igice cyaco cya gatanu akwiriye gutanga akigerekaho igice cyayo cya gatanu. Aba ni abakererewe kimwe mu icumi cyacu. yego abakererewe rero Bibiri iravuga ngo bagomba kongeraho kurusa zitanu inyungu z'ubukererwe. Reka rero Bwana asifiwe. Reka rero tuvuge ingaruka zo kudatanga icyacu. Ingaruka ya mbere yo kudatanga icyacu nuko umuntu udatanga icyacu wese aburaho asarura. N'intanga ingero z'abantu bo hambere abantu batahinze mwabyibukiye n'ahangaha ntabwo wenda mwumvi urwo rugero. Ndatanga urugero rw'abadamu ni mwe muvuye muri za Bibiliya. Abadamu bakundaga guhinga. Umudamu iyo yategerezaga imvura kwigwa yabikaga imbuto. Noneho imvura yikubita hasi mu kwezi kwa 9, ubwo ndavuga klima ya Afrika, imvura yikubita hasi mu kwezi kwa 9 ya mbuto yabitse aba naho abana basonza bingana bite. Ntabwo yaryaga imbuto y'ibishyimbo yabitse kubiba. Noneho rero imvura yagwa nicyo gihe yajaga guhinga za mbuto akazibiba cyangwa akazitera, hanyuma akazazana umusaruro, abana bakarya igishoma, ibishyimbo bikera, yamara ibindi bikuma bakabikubita bagasarura ibishyimbo. Umuntu rero udatanga, ingaruka ya mbere y'umuntu udatanga icyacumi nuko abura hasarura. Icyacumi ni imbuto yo kubiba, n'imbuto tubiba mu Mana, n'imbuto tubiba mu bwami bw'Imana, n'imbuto tubiba mu murimo w'Imana. Noneho iyo umuntu ariye n'ibitaribye abariye ya mbuto akazabura hasarura. Dusomere John nima wiuze, dusomere Hosea 8:7. Tubahe n'ibyanditswe rimwe na rimwe nubwo tuba dufite umwanya mutoya. Wahabonye nasomere rwose Hosea 8:7. Hosea 8:7. Yego. Babibye umuyaga bazasarura serwakira, amasaka azeze. Yego. Ishaka ntirizavamo ifu. Ishaka ntirizavamo ifu, kandi naho yavamo abanyamahanga nibo bazayiyongoberereza kabisa. Abantu babibye umuyaga basarura serwakira. Kubiba umuyaga Bibiri yivuga ni ya magambo abantu bavuga gusa, ariko ntagire igikorwa atanga. Nta gikorwa. Yabibye umuyaga azasarura serwakira. Ni ukuvuga ngo umuntu udatanga icyacumi, ingaruka ya mbere agira nuko aburaho asarura. Ntaho yahinze kandi yagiye guca ibigori muko abandi bamwita umujura. Ntiwakora muri shift itari yawe keretse baguhaye overtime, ariko shift yawe niyo ukurikira. Iyi ngaruka ya kabiri ndavuga nihuta. Semeni amen. Ingaruka ya kabiri nuko imigisha ituruka ku Mana iburaho imanukira. Mu Gifaransa baza baca umugani bakavuga ngo l'argent appelle l'argent. Ifaranga rihamagara irindi. Umugisha ubibye ni uhamagara umugisha ku Mana. Ni ukuvuga ngo connection y'umugisha wawe
ihura na connection y'umugisha w'Imana. Ndafite namba ya mwene data rawe naguhamagara ntibishoboka. Bakubwira bya bindi ku pavurdo, sinzi ibintu bazavuga by'injuzi ni ku pavurdo hari ndagira muzamu byumva mu Spanish par favor. No, iyo uhamagaye umuntu udafite connection atarishyuye ku kwezi hazaza za par favor. Ndafite namba ya Levi ntabwo nshobora kumuhamagara. Imana rero ifata inamba z'abantu batanze bakiranutse gutanga. Bibiliya iravuga ngo ukiranuka kuri gatoya ni ukiranuka no kubyisha. Ngiyo stimuli isigiye kuza y'1,400 muzehe hari mukubiririmba buri munsi. Hari inze signature gusa y'abasenateri ariko bigomba gutambuka. Ngizo tax return ziraje. Tax return ziraryoha. Njewe sindazibona ariko ngiye naje kuzahonjaho gatoya. Ariko imigisha icyo twavugaga, iyo umuntu adatanze icya-10 abura imigisha imanuka iva ku Mana. Umugisha utanga uwundi mugisha. Inimero ihamagara indi nimero biziranye. Semeni haleluya. Niko bigenda. Nukuvuga ngo udatanze nimero yawe ni composé. N'est pas accessible à ce moment. Uwo murondera ntimushobora kumubona. Telefone y'ibirajimije muramurungerageze hanyuma ntushobora guhamagarwa n'Imana. Umugisha w'Imana umanuka ku bindi bintu byatanzwe by'umugisha, ntabwo umanukira ku gisirimba. Badidu yego kubyinira Imana ni byiza, tugatambira Imana abantu bagakuramo inkweto, okay, ni byiza, n'abamarayika bazi gutamba. Ariko ndibatanga icyacu kuko nibaje bakora tibaba muri company. Ariko tanga, nutanga umugisha w'Imana uzamanuka direct kuri wowe, haba uyu munsi cyangwa mu gihe kizaza, haba kuri wowe cyangwa ku bana bawe, haba ku bindi bintu bisanzwe. Hari igihe tuvuga ngo nigisha n'amafaranga gusa, no. Hari igihe Imana ibarinda, ikabarinda impanuka mu mihanda, ikabarinda ugasanga abantu bameze neza, abantu bafite afya, abantu ntibaza baja mu bitaro, abantu bamerewe neza, abantu baratuye, abantu bafite amahoro mu ngo. Kubera iki? Kubera uburinzi bw'Imana. Imana iyo twatanze imigisha yayo imanuka kuri twebwe direct. Duhagarara gusa mu gutanga, ukazuvuga gusa ngo imigisha nize, imwe igaturuka aha, indi igaturuka aha, indi igaturuka hari, ikaguhuriraho. Ingaruka yo kudatanga ya kabiri nuko umugisha w'Imana urahamanukira. Ingaruka ya gatatu, ingaruka ya gatatu yo kudatanga nuko ubutunzi bwabo burononekara, burarimba, bupfa ubusa. Uzarebe niyo utatangiye Imana mu by'ukuri hari igizorerwa no kujera amafaranga barafite. Kavuga utariho tihabura izindi nkuru ziza, tihabura ibindi bibazo, tihabura ibindi byikubitamo, tihabura ibindi imodoka zigasitara, tihabure hakaza ibintu n'ibindi ibintu. Ariko iyo twatanze, iyo twakiranukiye Imana, uhagarara mu kwizera, kavuga uti Mana naragukiranukiye, ubutunzi bwacu ntabwo bushobora kononekana. Ariko abantu badatanga ubutunzi burononekana. Timurabona abantu bari bafite ibintu byamara bikayoyoka bikabashiraho, ugasanga ibintu biramushiranye, ibintu biramupfanye, ibintu bimushizeho, ibintu birayongobeye, ibindekada ibiyagataka none agataka ejo. Ni ukuvuga ngo hari aho twageze turakwama, hari bitagenda, butunzi burononekara, bupfa ubusa, imbuto zikaragarikira hasi kuko ziba zaboze. Ariko Bibiliya iravuga ngo nimukiranuka, mu gitabo cya Maraki, nta mwanya mfite wo kwasoma, nimukiranuka mugatanga icyacu ngo n'imbuto z'imirima yanyu ntabwo zizaragarikira hasi. Imana irazirinda ziri hariya hejuru, ukazumanura gusa imwe ntiyagira imbuto itakara hasi, ukazumanura imwe ukaza kugurisha, ukamanura imwe ukaza kugurisha. Ni ukuvuga ngo iyo wakiranukiye Imana nta rubuto rwawe ruzapfa ubusa, n'abawe bagukomokaho bazagenda linye kuri linye. Kubera iki? Kubera kuko watangiye Imana. Ariko nudatanga imbuto zizononekara.
niyo mpamvu mubona ibintu bigenda bipfa ubusa bikayoyoka. Rimwe na rimwe ugasanga ibintu dushobora kubivuga byose ariko mu by'ukuri ukabona tibifite ireme. Twajyanye se yeme? Halo? Bwana asifiwe? Cyane, haleluya. Reka ngane mu gusoza, sigaje utuntu tubiri. Ingaruka ya kane yo kudatanga nuko twari ko tuvuga imbuto zononekana, ubutunzi bwabo buraribwa, ubutunzi bupfa ubusa. Iyo ni ingaruka ya kane. Buraribwa, ukaribwa n'ushatse wese, ukaribwa igihe cyose. Burya turi hano ariko tugera iwacu. Icyiza cy'ubumana iyo tubibye hano nibyo tuzasanga mu ijuru. Muri mu kubona abantu iyo amaze gupfa kuko Imana ikampamagara ngo uriya nyine ngo yagiraga gutya ngo yari umukiranutsi w'Imana, akariro gake na feri ntabwo nzi nguriya ngo yari okay, hari ibyo tuvuga tuzi, hari n'ibindi tutazi, ariko ibintu bizagukurikira nibyo watanze. Tuzakurikirwa n'amaceke wasize, tuzakurikirwa n'amafaranga wasize muri account yawe, tuzakurikirwa na mortgage wishyuye, tuzakurikirwa n'imodoka waguze nziza, uzakurikirwa n'ibyo watanze. Niyo mirimo Imana ibara. Imirimo si ukuririmba, imirimo si ukubwiriza, imirimo si ukina cyangwa kuvuga ngo tubyine cyane, ibyo nagiye kuvuga ngo gukina. Imirimo si oya. Imirimo ni imirimo ifatika, ni imirimo igaragara. Iyo watanze, abo wafashije, iwakiranutse ku cyacumi, watanze amaturo, washimye Imana uratanga, wafashije abapfakazi, wafashije imfubyi, iyo niyo mirimo izadukurikira ishene. Ariko abandi bizaba ari nta kindi kimukurikiye. Bibiliya iravuga mu gitabo Paul yandikiye Abakorinto, semeni haleluya, yaravuze ngo nitugera ahantu imbere y'Imana imirimo yacu izagerwa, ngo nimara kugerwa noneho ngo bamwe bazakira nk'abakuwe mu muriro. Ni ukuvuga ngo bazarokoka ubwabo, nta kintu kimwe na kimwe bazaba bafite ari abatunguru. Ariko abandi dore imirimo iri aha ngaha, yakoze ibi ngibi, yatangiye Imana, yatanze icyacumi, yafashije abanaba. Kandi reka nkubwire, nuza no gufasha ukaza gutanga ikintu ntukakivuge winuba, aho kugira ngo utange ikintu winuba uzakireke, ureke uwo munyafurika yicwe n'inzara. Ariko w'abanyafurika nabo Mana we, wowe uruwahe ngo wakabaye umunsi uri muri Etats-Unis d'Amerique, wowe uruwahe twagiye tugabanya ururimi, wimusubiza nabi kuko nawe nduzi icyakuzanya n'ubuntu bw'Imana. Iyo tudatanze icyacu, ubutunzi bwacu buraribwa. Icyanyuma, iyo tudatanze icyacu ni nacyo gikomeye, tuba twizaniye umuvumo. Hari umuvumo udukurikira. Dusomere Maraki 3:8 n'uwa9, bataza kugira ngo ni jewe wabizanye. Hari umuvumo, hari ingo zibaho ariko zisaraho zikurikirwa n'imivumo. Maraki 3:8, mbese umuntu yakuna Imana izayo, ariko mwebweho mwaranyimiye, nyamara murabaza muti twakwimiye mwanyimye imigabane ya kimwe n'icumi y'amatungo. Muravumwa wa muvumo, kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye, nimuzane imigabane ya kimwe n'icumi. Nushaka guhagararira semeni amina. Kudatanga icyacu ni ukuzana umuvumo mu rugo, ni ukuzana umuvumo mu buzima bwawe, kuko itwugururira umuvumo kugira ngo ubuzima bwacu hari udakunda umugisha ye. Muri twese turashaka ngo tube ba miliyoneri. Reka mbabwire n'ikindi, abantu batoya ni mu ndebe, haleluya cyane. Abantu batoya Bwana asifiwe,
nimushaka kuba abantu b'abamiliyoneri muri kino gihugu gifite beaucoup d'opportunités, ama opportunities menshi muri kino gihugu, nimutangire Imana, nimuhere mukiri batoya, nibwo muzaba senateri, nibwo muzaba abameyazi, nibwo muzaba abaministers, nibwo muzayobora inganda. Ntabwo muzahora mu tuntu two kuvuga ngo mufite shift ya nijoro, ngo muri marineti, ngo muri mubiki. No, tugomba kuva mu ntambwe ya marineti, tugomba kuba mu ntambwe y'ahandi turi. Natwe turi hariya muri division. Nimureke dutere intambwe. Iyo ubwira Imana ngo Mana nakiranutse, nta muvumo ndiho, ahubwo ndi umwana w'umugisha, cyo gifite uburenganzira bwo kubwira Imana. Iyo tudatanze icyacu, ingaruka yindi ikomeye nuko tuba tuzana umuvumo kuri twebwe n'abadukomokaho. Hari umuvumo Bibiliya yabidekaraye, kuko twizanira umuvumo mu ngo zacu. Ugasanga abantu batoya nibo bakora, bafite imbaraga, ariko kugira ngo bakiranukire Imana, amafaranga yari yose wabonye, nimba ari izabukuru, nimba ari ikiraka wabonye, nimba ari overtime, nimba ari iki wakoreye, tangira Imana. Wirinde umuvumo mu rugo rwawe. Tegura future y'urugo rwawe, tegura future y'umurimo wawe, tegura future y'ubuzima bwawe. Ubuzima bwawe buri mu maboko y'Imana. Semeni amina. Hahandi washira ubuzima bwawe keretse mu Mana. Ndagira ngo nsoreze aha. Hari abantu bagiye bagwa mu byobo tibatanga. Reka mbe nkubaza gatoya, ariko Mutegusi yari yavuze ngo arabaza kandi uko nashoje. Ninde muntu, reka duhere gatoya nibura, ninde muntu wakiranutse gutangira Imana nibura mu mezi 3 ashize? Barahari. Amezi 6 barahari. Umwaka ushize barahari. Ninde muntu utarigeze atanga na rimwe umwaka wa 2020? Nabo barahari. Nuko gaturi imfura, nta kundi twabagira mwamfura mwe namwe. Yeme mwamfura mwe, muraho mwamfura mwe. Bwana asifiwe sana. Yashakara biseka. Imfura z'Imana we, nyabuna twanze kubivuga, kandi sinagomba ngo tubivuge, ariko umwaka urashize, Imana yaguhaye imbaraga zo gukora, ukagenda muri iyi mihanda. Yeme mw'abantu, jewe nimba rukora imihindi mishya, nimubona none imodoka zabaye nyinshi. Izi modoka ni jewe zikurikiye, akabaho ngura n'ibikamyo, ibitraka, kimwe kigaturuka ikindi kigaturuka, none ndagikizwa n'iki mwaka cyara. Ariko uburinzi bw'Imana buba kuri twebwe kubw'umuntu bw'Imana. Imana irakurinze, uratashye, uragiye, urabyutse, urakoze, urariye, urasinziriye, ariko mwamfura mwe kuki tutibuka Imana. Reka nsoreza aha. Bwana asifiwe sana. Amen. Imana ibaho umugisha, ariko twibuke kandi dutangire bushyashya. Mutego, wari ufite akabazo? Ya. Na Solange. Ngaho baza kugira ngo tuyihute amasaha yadufashe. Ariko nyine ni ikiganiro cyiza. Ni byiza kuzana nyine kino kiganiro kuko tekereza turabanyantege nkeya. Je ndi umunyantege nkeya. Hari igihe ngitanga n'igenda gitanga. Ariko si ukuvuga ngo no kutagisobanukirwa. Ni intege nkeya. Kandi bireze ngo mutawubaho adacumura. Ibyo ngibyo ni ibisanzwe. Sinzi aho. Zari mu Banyarwanda bavuga ngo ni ntungane. Ngo bwira icumuye kangahe? Karindwi. Ibyo kurantera amabuye. Ibyo ni muri jewe, abandi sinzi uko bimeze. Ariko kukijanye n'iki cy'icumi, hari inyigisho ziherutse gutambuka nyinshi zivuga hejuru y'igice cya 10, kandi basoma amaverse biblique baranayasobanura. Ariko baza kuvuga ko igice cya 10 cyari cyo mu isezerano rya kera, ariko mu isezerano risha nta cya 10 gihari. Aranavuga ngo umuntu ngo navuge iwaravuga ngo nihagira umuntu umubwira igice cya 10 aho cyanditse mu isezerano risha. Noneho avuga impamvu cyabaye mu isezerano risha, asobanura n'impamvu ritari mu isezerano risha. Noneho nkatwa abantu badakomeye mu gakiza, iyo wumvishije bene ico kintu uracanganyikirwa. Niho numvishije wabajije ngo ese ninde utarasobanukirwa n'igice cya 10.
utarasobanukirwa. Izo nyigisho zahinduye abantu benshi bacumva ukundi kuntu. Naje nashatse nko gucumba ariko washatse nko kubakurikira oya Yesu n'abakurikira jewe nashatse gutegera ndavuga ariko ko Bibiliya ivuga ngo mu gihe cy'imperuka hazaba inyigisho nyinshi noneho njewe nje aho ngaho ndavuga ati izi ni inyigisho wenda z'ubuyobe zihaziza guhindura abantu abariho mpagararira cyane ariko hariho abandi nyine ukunguku bagize rero ntabwo numvishije abantu kugira ngo ureze ikibazo cyawe ndarangije ntabwo numvishije hari abapasiteri basubiza uwo nguwo wabwirije wenda ngo nabo batange amahugurwa abantu bagende bayumva bamubwire ngo izo nyigisho wazanye ntabwo ari zo kugeza n'ubu nimba hari ingaruka zihari noneho nizo twari dusangana zakubitiyeho n'izo nyigisho noneho bamwe zibajana habi kugeza n'uyu munsi ni sadaka bamwe tibayitanga yavuze nta hejuru y'isadaka aravuga ngo ntacyo imaze arabisobanuranye rero mwebwe muzokurikize ziriya nyigisho mutugarure mubwiriza abantu bagarure reka kugira ngo ndeke kujya numva verse menshi yo muri Nuevo Testament yo mu isezerano rishya dusomere Matayo 23:23 urebe ukuntu abantu batangaga icyacu igihe cya Yesu ni icyo cyanditswe ndi buguhe cyonyine ariko hari ibindi kangahe 23:23 Matayo uwihuze yadufasha kuko natinya ko narengeje amasaha ariko ni ibiganiro byiza haravuze ngo mwebwe banditsi n'abafarisayo mwanjyajyamo muzabunisha no kuko mutanga kimwe mu 10 cy'isogi na anisi na kumino handitse ngo nimbareze ni yego ni kumino mukirengagiza amagambo akomeye yo mu mategeko ariyo kutabera nushaka uhagarariho mana ni ukuvuga ngo mutanga kimwe mu 10 siko Bibiliya ivuze ariko none mukirengagiza andi mategeko hagira dusomera Luka 6:38 aho mwumva urugero rucugushije rusendereye kandi rwuzuye ariko izo nizo basomije n'abitekerezo barasomije nabyo barabivuze Luka 6:38 ndagira ngo soza ku kantu ngusubiza soranje cyafite kakabazo okay twihute haravuze ngo mutange namwe muzahabwa yego urugero rwiza rutsindagi rucugushije na rusesekaye nibwo muzagererwa yego kuko urugero mugereramo aribwo muzagererwamo namwe muri izo zose rwiza rwuzuye rucugushije rusendereye harimo icyacumi nubwo kidashongoye ariko mu basobanuro bwimbitse harimo icyacumi ninde wakubwiye ko muri Nuevo Testament mu isezerano rishya badatanga icyacumi reka nsoreze kuri iki jambo kugira ngo usubize inyigisho z'ubuyobe zirihuta ntufite abana ntiwayibyara nkaza mu wawe nkavuga ngo uriya dukunda kujyana hariya ninde wa mucuti wanjye eme ubu nyine nje nawe tuzadusoma akayoga gatoya nkamujyana ukamwihorera bwacya agakura akagira imyaka 10 akagira imyaka 20 inzoga namutoje wanyihorera singira ngo waza kunyiyama cyangwa ukandega kuri polisi uburere twari dufite muri Afrika n'ubu nibwo dushaka hano ibyakorwaga mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya bigomba gukorwa kuko ijambo ry'Imana ntirihinduka Yesu Kristo ko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose Abaheburayo 13:8 ibyakorwaga niko dukunda gusenga wa mugabo tubikunda kandi ndabizi kuri umusenzi aho Mose ndiyazaga amara iminsi 40 ku musozi Sinayi singira ngo nawe ubonye aho wamara 21 hano bakaguhemba uri usenga ntiwabikora none ko gusenga bitashize kandi Mose yarasenze kiriya gihe kwizera ntibihoraho kwa Aburahamu Bibiliya ndivuga ngo tukomeze kwizera none se kwizera kwabayeho kwa Aburahamu kandi ari we sogokuruza duhagarike kwizera no izo ni nyigisho z'ubuyobe kandi biroroshye abantu kugira ngo bazikurikire nakanya gatoya amaye gusubiza ariko izo nyigisho please muzazireke nta wakubuza ubutunzi ejo numara gupfa tuzamwitakana ngo uvuge ngo numvise inyigisho zuriye uzaburiga Solange ni wasabye
wari ugiye gukompleta okay kompleta jewe no gukompleta icyo kibazo nicyo kibazo n'ubushize jewe ni nka cya kibazo cy'umuntu nicyo cyicu ndagira ngo ni umuntu nibo bamwe ni ba nyirabuntu umuntu umwe yarageze hano turamuzi okay ese niba abandi b'ubuntu ni ndababwira iki nimubakurikire mwakabyara ababwira iki ngaho pastor noneho icyumweru gishize ndagira ngo nimba ari nje sinibuka nimba ari icyumweru gishize ariko narabibabwiye ya nicyo wakoze ndavuga ngo ikibazo dufite amadenomination dufite amadini ku isi menshi kandi buri dini rifite inyigisho zayo impamvu ntari muri gaturika niki nuko hari ibyo mpinga temeye impamvu ntari no mu bandi umubatizo kubera iki turi ababatizde twemerwa kubatizwa mu mazi menshi inyigisho z'abantu bigisha kubatiza amazi ayo ariyo yose timubazi ariko twebwe siko twizeye noneho gusubiza umuntu wagiye kuri audio kuri radio kuri hehe social media kandi ziriyo simpuye nawe uriya sumu tidusangiye umunsi wohaguruka ukazana izo nyigisho no haguruka ngazimyoza kubera ko uri wo muri kingdom none ngashaka kuzana iyi filozofi ivuga ngo turi ababatiste ndetse turi aba kingdom none abo ba kingdom bafite umurongo wabo imyizerere yabo undi uwo ari we wese uzazana izindi nyigisho zo ku ruhande biramureba ubu nyine ko hari abandi bemera yuko gushingira abadivorce ari byo ari ukuri muri Bibiliya urabyemera tubyemera gushingira abageye ntihari amadini abikora kandi meza akomeye haracyaza n'izindi zitari ziriya noneho rero ikiza kiba cyiza ni ugufata wa murongo naho ugize ngo uze ukuraho tuzahora ducanganyikirwa kugeza Yesu agarutse nicyo ngicyo umurongo kandi kugira ngo habe n'izi nyigisho ni nko kuvuga ngo iyo umuntu w'umuyisilamu agusobanuriye uburyo Yesu ari intumwa isanzwe nk'izindi akakwinjirira neza ni intumwa nk'izindi si umuntu mwebwe muzamumwita ngo niwe nzira ngo niwe mwami iwa yumva ko ari intumwa kimwe na Muhammad iryo di akabyizera tushobora kubimukuramo mureke natwe ari uko tuzaza duhagarara arakoze pastori atadutwara umwanya nta inyigisho z'ibinyoma ziriho muri kino gihe naringize ngo kubaze ariko arakubajije zahozeho uyu munsi wakubwira ngo divorce hanyuma pasiteri agushyingire wabikora no Bibiliya iravuga ngo umugore n'umugabo babane akaramata ariko abantu bahinduye akaramata kabaye conventionnel kabaye kandi nabo abo ngabo babikora bajaha ni Bibiliya nabo bakoresha bari n'abandi bavuga ngo n'abagore benshi nk'uko ba Dawudi bari babafite ibyo byo ni inyigisho z'iki gihe zigoye ngaho Solange kugira ngo dusoze bangu wokere wangara kajwe ese wahagurutse arakikiye ese mbese n'icyaha muri make kudatanga icyaha n'icyaha reka twifashishe icyanditswe kugira ngo kiduhambure se ivuga byinshi noneho bangu dusomera pastor 3 Maraki n'umurongo wa 10 3 Maraki umurongo wa 10 aravuga ngo nimuzane imigabane ya 10 mu 10 ishitse yego mubishyire mu bubiko
inzu yanjye ibemo ibyo kurya. yego ngaho nimubingeragereje niko uwiteka nyiringabo avuga. murebe ko ntazabagomororera imigomoro yo mu ijuru, yego akabasukaho umugisha mukabura aho muwukwiza. yego nzahana indyanyi nyibahora, ntizarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu tuzaragarika imbuto mu mirima igihe cyawo kitaragera, niko uwiteka nyiringabo avuga. Amen. reka tugaruke reka nsome ku murongo wa 8. mbese umuntu yakwima Imana ibyayo, ariko mwebwe mwarabinyimye. nyamara murabaza muti twakwimye iki? mwanyimye imigabane ya kimwe mu 10 n'amaturo. muvumwa wa muvumo, kuko ishyanga ryose ko uko mungana mwanyimye ibya 10. hariya yari amaze gusoma icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo iyo wimye Imana, reka nishaka mbagarire na, iyo wimye Imana ibyayo uba uyibye, uba uri umujura. muri make wakoze umufuka w'Imana. umujura rero, abajura bose nje numva ari bamwe: abatera za gatarina, abakora mu mifuka, abagira gute bakiba, abajura bose ni bamwe. nimba udatanga uri umujura imbere y'Imana. sinzi rero, sinahagarara ngo mvuge ngo ntazajya mu ijuru ariko udatanga. Bibiliya iravuga ngo mwaranyimye kandi mwanyimye ibyanjye. iyo wimye Imana ibyayo rero ni ukuvuga ngo uba uyibye, wakoze mu byawe, urabirya, urya n'iby'Imana. simbizi niba nshubije neza. kandi icyo tuzi nta juru ry'abajura rihari, ntaryo ijuru ntiry'abajura. kesa ari irya Kagoma. yego mazima ube brefe kuko amasaha yadufashe. yego Ibibazo twaganiriye byose nasanze ikintu matoye nasanze Imana ku mafaranga. aha Kandi ni nkaho nje nabyumvise ko bitazishima. oya icyo ni ikindi. Reka dusobanure. Bisobanure. yego Impamvu mbivuze gutyo watubwirije kandi nabyumvise. Uravuga ngo imirimo izakujyana mu bwami bw'Imana ni igice cy'icumi gutanga. Kandi n'umuntu nza ntanga agafaranga kuko uwo ni umurimo. uriya mwana aracuranga, uwo ni umurimo kandi utunezeza twese tukishima tukabyina tukanezerwa. n'abandi baje barakaye bakasura umuvugabutumwa, uwo ni umurimo. ugenda ukabwiriza abantu bari mu rumogi bakaza bagakira. ni gute iyo itari mu mirimo w'Imana inezezwe n'iyo mirimo uhaye ukora? nimba wenda n'icyo gice cy'icumi utaba ugifite cyangwa se waba ugifite, ariko ngo amata umwaka ako kananata yamena hasi. urashoje ikibazo cyawe. ni iki kizofasha rero kugera mu bwami bw'Imana? ndagira ngo mugarure, ntabwo tuzajya mu ijuru kubera imirimo. oya, tuzajya mu ijuru kubera ko twizeye. ariko ikizaduherekeza tujya mu ijuru ni imirimo twakoze. imirimo y'ibyo gutanga n'ibyo bintu uvuze by'abakene. Yakobo 2:15 kugeza ku 16. dusomere Patrick. amasaha yagufasha, ndagira ngo abantu bumve, kandi simbizi ko Mazimpaka yumvise. sinzi ko Mazimpaka yumvise. Mazimpaka yumvise. Patrick 2:15 kugeza ku 16. ukira utarasoma umva mwana. noneho kuri uwo nkubana yaserugarukira. noneho kuba uvuka mu maraso ya Rwanda kiwayikuramo automatically uwo nkubana. ariko imirimo bagutezeho bariya banyagosenge bari Masaka n'abandi basobanyu n'abandi basigaye hano, ni imirimo iva mu maboko yawe, bagashima bakavuga ngo dufite umwana muri Amerika. siko bimeze. ariko mu maraso uwo nkubana ntawe yaguhera. ni ukuvuga ngo ya mirimo yawe niyo ituma bakuru. ariko kuvuga gusa ngo wavutse mwangubana, uzi kwisimbiza, uzi kubyina, bazabina no. ariko imirimo yawe
ntibashobora kuvuga ati dufite umwana muri Amerika umwana wo mu bakwakuzi imuzanye n'agasahanga banzeke twumve rya jambo bakudusomera. Hari igihe abantu bitiranya ibintu bakavuga ngo aho kuvuga ngo batanga icyacumi ngo baragiheza abakene n'imfubyi n'abapfakazi. Reka da aho nyine bakudusomera mwana. hano havuga ngo cyangwa se hagira mwene data ngo cyangwa umugore wambaye ubusa Yego kandi akaba abuze ibyo kurya by'iminsi yose, yego maze umwe muri mwe akamubwira ati genda amahoro ususuruke uhage, ariko ntumuhe ibyo umubiri ukenye byavura iki? Iryo ni ituro ry'urukundo. Ituro ry'urukundo ritandukanye n'icyacumi. Banza utanga icyacumi numara wohereze muri Afurika. Nakubwira iki? 900 uyohereze kuri ceke, ariko 1000 wabonye ukureho 101 gusa. Ayandi 900 amwe wohereze i Masaka, ayandi wohereze mu Minembwe, ayandi utange muri Mahoro, ayandi utange kwa bande, ayandi utwerere Houston, ayandi uyagure gazi ujya ya Bilene, na ayandi ugure sipere. Iya ni amafaranga yawe, ariko icyacumi cyavuyeho. Icyacumi gitandukanye n'ituro ry'urukundo. Fasha abantu ariko banza ukiranuke n'Imana. hari akandi ngo completa maze mpaka hari ukuntu wabyumvise, ntabwo yavuze yuko imirimo itujana mu ijuru ari iy'amafaranga gusa. Yabisobanuye. Ni ukuvuga ngo umurimo ukora w'ubudiyakoni, umuvugabutumwa nawo ni umurimo, ariko gakarigisha hejuru y'icyacumi gusa. Nicyo gituma hayamfasayizinga ku cyacumi uyu munsi, ariko ntabwo ari ukuvuga ngo nicyo gusa kiza. Imirimo ni myinshi. Urakoze cyane ku complete. Reka turangirize kuri big. nimba igihugu gikomera kubera ekonomi y'igihugu, kandi ekonomi y'igihugu niyo imaze gukomera nigenda igaguza ziriya departement runaka, departement ya justice ikomezwa ni ya source ituruka muri ekonomi y'igihugu. Departement yindi runaka nimba ari ya development, nimba ya y'ubuhinzi ikomezwa na source iri muri ekonomi y'igihugu, kandi igihugu cyose kibanza guharanira kubaka ekonomi kugira n'amashami akigize yaguye. Ndabaza ese itorero, ekonomi y'itorero ituruka, kandi nimba ari amashami yitwa ngo abaririmbyi, abacuranzi, abavugabutumwa, abapasiteri, ureba aho hose mushinga indi mirimo yanyu itorero rigakura. None se nimba mwifuza gukuza izo nzego, kuko wabivuze kudatanga icyacumi ngo izana umuvumo, kuki muvuma source ya development yo gukura kwiyongera? Kuki mwivuma? Kuki abantu bata-understandinga kubaka source, kuko source yo kubaka ivugabutumwa, source yo kubaka evangelisation y'uburirimbyi, yo kubaka ubucuranzi bugakomera, abavugabutumwa bagakomera. Kuri amazi paka yavuze ngo uri umuvugabutumwa w'itanga agakora, biriya byose iyo bikorwa ni uko haba ekonomi y'itorero. Kandi ekonomi, iyo uvuga ekonomi ni simple large, biri muri ariko no ekonomi ni amafaranga ushaka kuvuga. Yego, jewe ko tekereza yuko financial departement ya financial idakomeye itorero na sena. Okay, urashoje. Ntabwo riba risenyutse, ariko riba rimugaye. Abantu twese ntitufite amaguru yose, kandi abantu bose ntibafite amaboko yose. Hari n'abandi bababonye bafite ijisho rimwe, hari n'abandi bumva ugutwi kumwe, hari n'abandi bakutse amenyo, ariko ni abantu still. Noneho rero kugira ngo itorero ribe ku murongo, twigisha kwizera, tukigisha gutanga, tukigisha kuririmba, tukigisha kubwiriza, tukigisha umuntu kugira ngo abe complet, abe umuntu wuzuye. Nuko ari we ufite amaso, ufite amaboko, ufite amaguru, ufite amatwi, ufite amenyo, buri kimwe cyose indani naho uri muzima, ufite amarangamutima y'inyuma n'ay'imbere. Noneho rero ni umuntu complet.
ariko hari ikimubuze twavuga ngo big ni umugabo ariko agira ijisho rimwe hari ibitagenda muri we hari harashyira amarinete. Niyo mpamvu rero nibyo tugomba kubyigisha. Ariko icyacumi cyo twavuze uyu munsi, hari umunsi tuzavuga kuramya no guhimbaza. Nimba rero unyumvise mu by'ukuri inzego zose zagombye guhaguruka, ariko financial nayo ntisigare. Hari igihe duhagurutsa bimwe none tukibwira ko gutanga amafaranga ndetse ga bamwe bazavuga ngo ntakijije. Amafaranga niyo babwiye ko atakijije. Ananiya na Safira nari ngiye kubasomera uriya muhungu. Bazize amafaranga. Bagurisha isambu yabo. Acte des Apôtres byakozwe n'indi mu gice cya 5. Baravuga ngo aya niyo saba bagurishije isambu. Tubetera atari kubyo n'ukuri abandi bati nibyo. Mubeshya Imana yahise aho ngaho n'umugore araza nawe arahagwa. Nta kindi nta handi handi Imana irica umuntu keretse mu mafaranga. yakunda hembe Nuko udakiranuka. Ntabwo Imana yakwica ngo ntiwaririmbe. Ariko nudakiranuka yamaye ngaho. utera imigeri tatage Bigi we bagufasha pastor. Ndagira ngo dusohoze. Ndumvize iki kiganiro kizasubira ubutaha. Bige yabajije ikibazo gifite fondasiyo cyane kiri fonde. Yavuze ngo ese ekonomi ya church Yabanje gutanga introduction ya nayumvise nicyo nshaka gusubiza. ya masaha yagiye Nani ekonomi y'igihugu izizamurwa n'amataxi. Uko abaturage batanga amataxi cyane niko ekonomi izamuka. Itorero uko itorero riteye yitwa non-profit organization. Non-profit organization yubakwa n'ikintu kimwe, donations. Itorero rigizwe na donation. Icyacumi ni donation. Ntawagusubiza. donation iba bivuga. Wagiye donation ni na kantu gasabuta. Donation ni imfashanyo. Na kabuto. Imfashanyo itorero ritunzwe n'imfashanyo. Nta yindi finance y'itorero. Si amataxe si ikindi. Ni ukuvuga ngo iyo habaye donation n'aya matorero ejo bundi iriya First Baptist downtown kirizihiza imyaka 160 ibaye. Baza batanga kuri televiziyo ya San Antonio kubwiriza pastor uriya Chris niba mwaramubonye ujya musore azabwiriza every Sunday batanga 400 ku kwezi kandi nta kindi batgira ni donation z'abakristo. So wundi mutungo ubahandi uko abakristo batanga icyacu uko abakristo batanga amashimwe uko abakristo batanga ikindi kintu bakavuga ngo jewe ndubaka hano nuko iyo niyo finance ya cace ahindikanye. Urakoze cyane ngira ngo tudatinda. Muri make turi umutungo w'itorero. Kandi nimba tudakora turapfusha ubusa umutungo dufite. Big uri umutungo wa Kingdom. John uri umutungo wa Kingdom. Nanjye ndi umutungo wa Kingdom. Iyo mvuga Kingdom niyo turimo. Nitutabikora ko turapfa ubusa. Ko turatakaza umwanya w'ubusa. Reka dusoreze mu byakozwe n'indumwa 17:31. Dusomere Patrick kugira ngo dusenge kandi turasengera abantu bose. Ndabona abantu bitajije bagiriye hirya. Nihone bako barumva. Tunyarukirize, I'm sorry gutinda ariko nyine cyari kiganiro cyiza. ariko bazamuzana Imana igumurisha kabisa. ndabishima Bangu dusome. 17:31. utotinya kunigwa habaye deba nziza. Ibi ni biganiro by'abakirisitu. nizo nyigisho dukeneye abantu bose. Yego. hano avuze kuko yashyizeho Oya hera kuri 30. nuko iyo minsi yo kugirwa Imana yarayirengagije. Imana yarayirengagije ariko noneho itegeka abantu bose bari hose kwihana. Okay, hagararira. Iminsi yo kujijwa Imana yarayirengagije.
abamaze iminsi badakiranuka Imana irabyirengagije. Semeni amen. Imana irabababariye mwakomye amashyi mw'abantu. Ariko rero ibwiriza abantu bose kandi bari hose kwihana. Mureke dutangiye umwaka wa 2021. Mureke dutangirana amatwara mashyashya. Mwabasore mwe muri hari inyuma n'abandi bose, donc twese hano biratureba. Mureke dutangirana ibintu bishyashya. Umurimo w'Imana uratureba, gukiranukira Imana biratureba. Si ugukiranuka gusa mu cyacu, hari n'ibindi tuzabwiriza. Ariko noneho mureke dutangire bushyashya. Mureke duhaguruke dusenge. Ntabwo nirirwa mbwira abantu ngo ninde wakiranutse ninde utarakiranutse. Birashoboka ko abantu benshi bakiranutse, ariko rero Imana iravuze ngo twihane. Rambura ibiganza byawe. Mana data ndagushimiye aya magambo avugiwe hano muri uyu munsi, muri uyu mwanya, kuri aya matariki, muri uku kwezi, muri uyu mwaka, naho twakiranuwe, naho tutashoboye, naho twatebagaye, naho twatsikiye, naho ducumbagira, naho twananiriwe, ariko uri Imana ifata ukuboko, dufata ukuboko tugendeshe kugira ngo dukiranuke, tugutangire mu buryo bukiranuka. Tuzi iminsi tumaze ariko ntituzi iyo dusigaje. Hari imbaraga zawe zikiza, hari imbaraga zawe zomora, hari imbaraga zawe zizamura, hari imbaraga zawe zihanisha, hari imbaraga zawe zigera mu nguni y'imitima. Imitima idashobokera abantu ni wowe ushobokera Mana. Ugera mu mitima y'abantu, uratugenzura, uratuzi turyamye, uratuzi tugenda, uratuzi turi bazima, uratuzi dusinziriye, uratuzi mu bwana, uratuzi kugeza mu busaza. Mana ndagushimiye kuko uzakomeza kutubera Imana. Reka umugisha umanuke muri Kingdom. Uyu mwaka uzaba umwaka udasanzwe, turenge intego abantu bihaye kugira ngo dukore imirimo yawe. Turambura amaboko yose azarambuka, uzayaha umugisha, uzabagirire neza, uzabarinda amajana maza, uzabarinda amaksida, uzabarinde bazamuke mu ntera mu izina rya Yesu Kristo. Hari imbaraga zawe zikiza kugira ngo dukomeze kuba muri wewe, kandi utufate ukuboko tugendeshe kuri Imana yo kwizerwa ibihe byose. Tugukomeye amashyi kuri Imana mu izina ryawe Yesu. Amen. Mwami Yesu